kubasa ni Yesu na vane na mge. Nawe kandi muhore. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe Pasika y'Abayahudi yari yegereje, Yesu azamuka Yerusalemu asanga mu ngoro y'Imana hari abantu bahagurira ibimasa n'intama n'inuma n'abicaye bavunja ibiceri. Nuko aboha imigozi mo ikiboko bakubitisha, bose basuka hanze y'ingoro yirukanamo n'intama n'ibimasa, anyanyagiza ibiceri by'abavunjaga ahirika n'ameza yabo. Abwira abacuruzaga inuma ati, nimuzikura aha ngaha, inzu ya Data mwigira inzu y'ubucuruzi. Nuko abigishwa be bibuka ko handitswe ngo, ishyaka mfitiye ingoro yawe rirampamaranya. Nuko Abayahudi baramubaza bati, utanze kimenyetso ki gitumye wiha kugira utyo? Yesu arabasubiza ati, nimusenye iyi ngoro, mu minsi itatu nzaba nongeye kuyubaka. Abayahudi baramubwira bati, kubaka iyi ngoro byamaze imyaka 46, none we ngo wayihagarika mu minsi itatu? Iyo ngoro Yesu yavugaga yari umubiri we. Amaze kuzuka ava mu bapfuye, abigishwa be bibutse ko yari yarabivuze, nuko bemera ibyanditswe, bemera n'ijambo Yesu yari yaravuze. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Uwakumva iyi Ivanjiri tumaze kumva akabyumva ku buryo byanditswe gusa, cyangwa se ntasobanukirwe n'icyo ijambo ry'Imana rishaka kutubwiramo, yagira ati, Yesu aha ntiyakoze urugomo ajya gukubita abantu mu ngoro, akavuga ati aho ntiyaba rwose yarabasagariye. Ariko ntabwo ari byo. Yesu ajya kwirukana aba bantu, yavuga ati, nimuvane mukura aha ngaha ibi byose, kuko inzu ya Data atari iy'ubucuruzi. Kandi hibutswe yuko byanditswe ngo, ishyaka ry'ingoro yawe rirampamaranya. Yewe kera muri Bibiliya za kera uburyo bari barahinduye mu Kinyarwanda, baravuga ngo ishyaka ry'ingoro yawe rirambaga. Nuko mfite ishyaka ryinshi cyane kubera ingoro yawe. Aya masomo yateguriwe kuri uyu munsi duhimbaza umunsi mukuru wa Kiliziya y'i Laterano, katedrali ya Papa, ariko ikaba n'umubyeyi wa Kiliziya zose, tukayita isoko y'ukwemera. Isoko y'ukwemera kubera ko ariyo za Kiliziya zose zishingiyeho. Hafi aho hari igicumbi cy'umusimbura wa Petero ariwe Papa. Uyu munsi rero duhuriza hamwe nk'abakristu, bo twibuka ko dufite umubyeyi umwe, tukagira ukwemera kumwe, tukagira batisimu umwe imwe n'Imana imwe ariyo mubyeyi. Kwari tujya tubiririmba tugira ngo, nyagasani umwe tugende, nyagasani umwe. Murakoze cyane. Imana rero ni imwe, akaba ari umubyeyi wacu twese, akaba ariyo duhimbaza kandi dusingiza umunsi ku wundi, akaba ariyo yaduhaye kugera ku mukiro, umukiro Yesu Kristu yadushyikirije muri Kiliziya ye. Mu isomo rya mbere twumvise umuhanuzi kera avuga uko yinjiye mu ngoro y'Imana abonekerwa, hanyuma akabona ikimenyetso cy'amazi, amazi atemba, kandi haciye hose hakaba hagomba kugira ubuzima. Icyo ni ikimenyetso cya Kiliziya. Kiliziya uko iri muri iyi si yacu, aho iri hose ihasiga ubuzima. Ntabwo ari ukubasiga kubera ko ipfa, ahubwo itanga ubuzima. Ni ya mazi asukura, ya mazi dusukwaho ku gahanga mu gihe cya batisimu. Batisimu iduha kuvuka bundi bushya. Ya mazi adufasha kwinjira mu ibanga ry'Imana.
niyamazi ari kumwe na maraso yasohotse mu rubavu rwa Yesu Kristo akatubyarira umukiro niyamazi Imana ijya kurema yahereyeho mbese icyo kimenyetso cy'amazi kimenyetso cya Kiliziya aho ijya hose itanga ubuzima twumvise yuko ayo mazi yagenda akisuka mu nyanja ariko akayisukura iyi si turimo dutuyemo twese ni nk'inyanja iyo nyanja rero abagenewe kuyisukura ni twebwe abakristu mu kwemera kwacu ariyo mpamvu rero na Yesu atishimiye gusanga abangaba bacurizaga muri iyi ngoro yari ari mu rugendo a Yerusalemu aho yagombaga kwicwa ariko akazazuka yasize rero avuga ati oya ntago twakwemera yuko aho Imana iganje hagomba kuganza n'imigirire ya kimuntu ubucuruzi n'ibindi binyuranye ntabwo rero inzu y'Imana igomba guteshwa agaciro ntago kiriziya y'Imana igomba guteshwa agaciro ingoro y'Imana ntago igomba guteshwa agaciro ahubwo igomba kubahwa kandi hirya y'ingoro yubatse n'amatafari n'amabuye hari ingoro y'Imana muri buri muntu wese buri wese wemera Imana buri wese waremwe n'Imana ni ubwe ni ingoro y'Imana twese turi ingoro za Roho Mutagatifu nk'uko Paulo Mutagatifu abitwibutsa niyo mpamvu rero Papa Francisco yatwibukije ko tugomba guhimbaza ubwo buzima bw'abana b'Imana uko tubuhimbaza kuva bavutse tugomba kubuhimbaza kugeza ku ndunduro ibamo hagataho uko umuntu avuka akaba ingimbi cyangwa agavuga agakura agasaza akagera mu zabukuru niko agenda atera intambwe no muri bwa bukristu buryo ubuzima bwa gikristu bwiza ndimbugereranya na divayi divayi abakora divayi iyo bakiyenga ibiryoshye ariko ku rwego rwayo uko igenda imara iminsi imara imyaka ikagenda iryoha kurushaho n'ubuzima bwa gikristu nuko nguko iyo ukiri mutoya wikaraga ukumva ari ibyo bisanzwe bikagenda biza ariko ugenda ukura ugera imyaka mikuru ugera mu zabukuru ugenda buryoha kurushaho nk'iyo divayi kandi ukorenda kuryohera Imana ni nakuryohera abakureba ni nakuryohera umuryango ubamo niyo mpamvu rero tushimishwe cyane no guhimbaza uyu munsi nk'uko Papa Francisco yabidutoje uyu munsi dusabira abakristu bakuze bagenda bagera mu zabukuru tubita abasogokuru na banyogokuru ni mahire ko tuhimbaje uyu munsi duhimbaza n'iyo kiriziya y'iraterano nayo n'inyogokuru mu kwemera kwacu birahuye rero twishimira rero kubona abo babyeyi mwebwe benshi muri mwe mugeze mu myaka yo hejuru mutatatiye ukwemera kwanyu mutigeze mutsikira musitara na busa ahubwo mugashimishwa no kugera muri izo zabukuru muri abakristu hari abatari bagishobora kuza ku kiriziya ahangaha yewe n'ahandi bagakurikira igitambo cya misa kuri Radio Maria no kuri Pacis TV bakurikira ibiganiro ariko uyu munsi mwagize rwose umwanya wo kuza guhimbariza Imana mu ngoro yayo turashimira rwose ababafashije kugera ahangaha tugashimira n'uburyo uyu munsi mukuru wateguwe ni umunsi rero mwiza mugomba gucinya akadiho nk'uko twatangiye tugacinya n'indirimbo yo kwinjira ni umunsi Imana iduhaye umunsi w'ubucungurwe umunsi w'ibyishimo umunsi w'umunezero ni umwanya mwiza wo kwibuka uko twabayeho gikristu kandi uko twagiye tubaho tukagenda tubigiriramo imigisha myinshi iyo migisha ikaduherekeza kugeza kuri uyu munsi abakristu bose rero ndetse ari abakuru ari n'abatoya bose buriya babonamo itara itara rimurikira nabo imibereho yabo nta cyiza nko gusazira muri nyagasani nta cyiza nko gusazira mu Mana agira ibyago umuntu ukura ariko akazarunduka ari hanze y'Imana ari hanze ya Kiliziya
mutubere rero koko mukomeze mutubere inzira mukomeze mudutungira gatoki mu nzira itwereka aho tugomba kugana kandi mudusabira kugira ngo natwe abakiri batoya tubashe gukurikira urwo rugero nitugatatira igihango ahubwo duhore tugenda mu nzira nk'iyo mwagenzemo ishyaka ry'ingoro y'Imana ryabaharanyaga icyo gihe mugifite imbaraga nyinshi rigikomeza kubaharanya n'ubu ngubu wenda mu bana n'abatemera cyangwa se abagiye ahandi abatannye iryo shyaka rikibatoza kibabwira gutoza abuzukuru abuzukuruza kubigisha ishapure kubigisha amasengesho kubacyamura ko batagiye mu misa iryo shyaka rwose muri kumane nk'irya Yesu Kristu waharaniye ishyaka ry'ingoro y'Imana ndetse akarinda kubipfira bavandimwe rero cyitambo cya misa kitubera umwanya mwiza wo gushimira Imana kubera ababyeyi bacu kandi Imana ikomeze kubaheramo umugisha nyagasani Yesu nabane namwe